ntabwo turageza kuri urwo rwego rwo kuba yambwira wenda impamvu yatumye ntarererwa mu biganza bye. Nashaririwemo cyane, shaririwemo, inzara yarandiye mu buryo numva ko indiye. Ndara mu misozi aho bwije ngeze, urumva nkarara mu mazu atagira imiryango, nkabura ikimbeshaho. Urumva ibyo byose byagendaga bikanyuzuramo, ariko nkabitura kuri mama, mvuga ni mama byose niwe ubikoze. Hari aho nageze mpura n'ikibazo cy'umwarimu, amerera nabi ntiyanyihanganira, bati akankubita, akankurura amatwi, kamfata nabi, kambwira amagambo akomeretsa. Imana niba ishobora kwemera umuntu ukamufata ukamutesha agaciro, urinde. Turabasuje mwese mukurikiye biganiro bya Inkuru TV, twizere ko mumeze neza aho muri, mushima Imana kuba mugihumeka umwuka bazima, mukaba mukibasha kumva, mukaba mukibasha kureba. Ibyo byose tubishimira Imana. Ibyo byose ntabwo tuba twaboneye ikiguzi tubitangaho, tuba twaryamye tugasinzira ntitumenye aho turi mu gihe dusinziriye, ariko bwacya tukabona twariho nkuko twari hejuru. Ibyo rero umuntu aramutse abiguze banza atabonera ikiguzi cyabyo. Turabashimiye rero ko namwe mukibasha kubyumva, mukibasha kumva ibiganiro, mukibasha kureba ibiganiro. Ari ubuntu bw'Imana mwagiriwe aho muri hose, abari mu Rwanda, bari hanze yarwo. Mwese turabashimiye ko mukomeje gukurikira ibiganiro byacu, kandi mujye muduha n'ibitekerezo, mukore like, mukore share, mukore comment, kugira ngo birusheho gutuma dukora ibindi biganiro. Murabona ko imbere yacu rero turi kumwe n'umutumirwa. Umutumirwa wacu ni umutumirwa, ni umunyarwanda kimwe natwe, ariko nkuko mbona nyine afite ubumuga bw'uruhu. Turagusuhuje, ikaze ku Inkuru TV. Urakoze cyane. Abakureba bakubona bakwibaza uri muntu ki, urinde, wavukiye hehe, mbese ndakuze ariko bo ntibakuzi, turagira ngo bibwire. Urakoze cyane, nitwa Mundere, navukiye muri Kongo. Mu by'ukuri amateka nk'uko abivuga, mvuga ko navukiye Kinshasa, ariko aho nzi naje kumenyera ubwenge ni Masisi muri Kongo. N'ubundi nyine niho nakuriye kugeza igihe byabaye ngombwa ko tuzi n'aha mu Rwanda muri 1995, satira na 6 gutyo. Mundere avukiye Kinshasa, urumva yuko ni yavuze Kongo nyine, ubwo ni Kongo Kinshasa, ni Repubulika Demokarasi ya Kongo. Niho atekereza ko yavukiye, ariko asa n'ushidikanye. Muri iki kiganiro muraza kungukiramo byinshi. Ni iki wenda cyatumye uvukira Kinshasa ukatura mu Rwanda? Ni iki gituma wumva harimo nko gushidikanya? Urakoze. Gushidikanya ntabwo bizabura, kuko byanga bizakunda umuntu avutse ari umuntu aba yabizawe n'ababyeyi, papa na mama. Ariko iyo wisanze mu maboko y'abandi, abo bakubizaye atari bo muri kumwe, byanga bizakunda hari ibyo ugomba kuba washidikanyaho, kuko uba utabifite amakuru y'impamo. Ubwo rero nanjye niko byagenze. Nagize igihe cyo guca kenge, usanga ndi mu muryango yego, ariko nta papa na mama nduzi. Icyakora amakuru nyine bampa amateka bakambwira ko mama ari Kinshasa na papa ariho bari batuye, ari naho twavukiye. Urakoze. Wajya umenya niba bakiriho? Ayo makuru yo ntabwo ajya kugera. Ayo makuru ambwira ko kugeza ubu
mama niwe uriho nabwo ntekereza ko imyaka mu myaka mfite ashize nk'imyaka nk'itatu aribwo menye ko ariho. Urumva indi yose isigaye hasi nta gakuru ke nari mfite. Ubwo rero ariho cyane ko twigeze tunavugana kuri telefone cyakoze kubera urugendo rurerure rw'ubuzima nkumva ntari kubyemera ko yaba ari we. Noneho nawe agashaka kunyemeza ko ari we mama ku buryo yambwiye ikimenyetso cyo mfite ku kuboko kw'iburyo ambwira ati Mundere ndi mama wawe ufite ukuboko kuriho urutoki rwihinnye kuboko usa nyine kwamugaye kandi byaturutse ku mashanyarazi warakubaganye umuriro uragufata tukujyana kwa muganga nibwo urwo rutoki byagenze gutyo. Rero ambwiye iyo sinye anambwira n'irindi zina yanyise nge nyine ntazi nuko mbyumva gutyo ndabyakira ariko kubera gusabikwa n'umubabaro mwinshi ubuzima nkumva ni nk'ibintu nyine by'inzozi rakoze. We yo muganira cyangwa se nk'iyo myaka 3 ishize ubwo wenda abantu wenda baze no kubimenya ni igisa n'ubuhamya cyangwa n'ubuzima Mundere yaciyemo cyo kutamenya ababyeyi ariko naho atabamenye noneho naho yarerewe naho ubuzima yagiye abamo no kugeza kuri uyu munsi ibikimugoye n'ibisubizo yagiye abona. Nk'umwe mu bafite ubumuga bw'uruhu murabizi ko igihugu cyacu cy'u Rwanda cyahaye agaciro abafite ubumuga aho bava bakagera hose bashyiriweho n'urwego. Bise niyo mpamvu abantu b'ingeri zitandukanye muzajya n'ubundi mubabona ku Inkuru TV ntabwo irobanura. Wiyo muganiriye uwo witwa ko ari mama wawe akubwira ko ari iki cyatumye utaririrwa mu biganza bye? Ntabwo turageza kuri urwo rwego rwo kuba yambwira wenda impamvu yatumye ntaririrwa mu biganza bye. Icyakoze ahubwo mbibyirwa n'abandi andi makuru nyine mu bantu ambwira bati waravutse mu muryango ariko maze kuvuka babona udasa n'abasanzwe bavuka muri uwo muryango, haba kuri papa wawe bimutera ikibazo, haba kuri mama habaho ubushamirane hagati y'ababyeyi kutumvikana kuko ari papa yahamagaye mu muryango ati mu muryango wacu ntitujya tubyara birashoboka ko twabyara basabarya ati hoya ntago bibaho. Ubwo rero urumva hahise hazamo ibintu by'ibibazo. Gusa numva ko papa atamaze igihe yahise yitaba Imana. Noneho mama abonye ko papa yitabye Imana afata abana batoya mu bo yari afite nanjye ndimo twuriza indege adushira umuryango wo papa avukamo. Noneho uwo muryango hari abari bari Goma, hari abari bari aho ngaho bita Masisi akunda kwita muri Nteko. Rero atuzana gutyo ubu yatuzanye Goma nabo badutransfera Masisi. Rero aho ngaho niho wenda ntekereza nakuriye, niho nagira byinshi nahamenyera mu buzima bwanjye bwitangira. Warire waho Masisi urerwa nabande biza kurangira bite ugeze mu Rwanda? Yego aho ngaho nuvuga ngo hari sogokuru se wabo wa papa. Uwo se wabo wa papa ni nawe
wari ufite uwo umukecuru wanyakiriye nyine, ubwo ni tate ko hara muri Kongo babivuga, cyangwa se nyogokuru. Noneho turabana kugeza igihe uwo musaza yitabye Imana. Noneho birumvikana yari afite abana bakuru, ubwo ni barumuna ba papa se cyangwa se n'abashiki be bo kwa se wabo. Abo turasigarana na mukecuru. Noneho igihe kiza kugera, cya gihe abantu bahungukaga cya 1995 nyuma ya jenoside yabaye mu Rwanda. Ubwo rero biba ngombwa ko nanjye tuzana gutyo. Nuko nguko nisanze mu Rwanda, niho ubuzima bwakomereje. Aho ubuzima bukomeje, abakureze bo bakureze baguha indero ya kibyeyi ku buryo utigeze bakwibagije kuba nta babyeyi uzi? Yego, ntabwo ari ikintu cyoroshye ko kubivuga tubivunagura. Byonyine kuba mama yaradufashe katujyana aho ngaho muri uwo muryango, kandi mbere papa yari yahamagaye kugira ngo bumve niba hari usa nanjye bajya babyara. Rumva deja hari hamaze kuzamo ikibazo kinashatse no kuvuga ko wenda ntashobora kuba ndi uwo muri uwo muryango. Ariko icyo kibazo nyine ubwo naje nkisangamo. Icyakoze abantu bakuru bari bakuru bakaruma situation yari yo yose, cyangwa se bamenya kugenzura igihe. Rero uwo mukecuru we yanyakiye rwose neza, afata nk'umwana umwuzukuru we. Ariko abandi bo birumvikana cyari ikibazo kuri bo, kutishimira kumbona mu muryango wabo. Harimo imvugo nyinshi, kuwusebya, kuwutukisha, yewe cyane ko na n'ubu tuvugana hakirimo ibyo bisigisigi. Usibye ko Imana igenda ibihinyuza ibikorwa byayo, ko nta kure habaho itavana, nta na kure habaho itageza. Wenda ikagenda ihinyura iyo mitekerereze y'abantu n'iyo mikorere yabo, ikabihinyuza ibikorwa babona Imana igenda inkorera. Wenda nk'urugero nko kuba babona ko ntabona umufasha, cyangwa se babona ntabyara, cyangwa se babona nta bantu bakomeye twakwicarana, cyangwa se abantu bandi twagirana ibiganiro, bakabona ibyo byose biragenda biba. Ubwo urumva bigenda imyumvire ihinduka n'inyigisho hano mu gihugu cyacu. Turashimira ubuyobozi cyane bw'igihugu bugenda buha agaciro ikiremwa muntu, natwe abafite ubumuga bw'uruhu turimo. Ibyo byose inyigisho zivuka zitangwa ziturutse mu buyobozi, zigenda zituma iyo myumvire igenda igabanyuka, ariko byanga byakunda biba bidufiteho ingaruka ikomeye. Muri uko kurerwa rero n'abatari ababyeyi bawe, ni nk'ibihe bikomere cyangwa se ibihe bikorwa waba waragiye ukorerwa, haba mu kuryama, haba mu gusangira n'abandi, haba mu mikorere cyabo n'abandi, yaba mu kubona buganira nabo? Ni ibihe byagusigiye? Cyangwa se harimo n'ibyiza birashoboka, harimo n'ibyiza ushobora kuba warungukiyemo inshuti nshyashya zikakubera ababyeyi cyangwa se zikakubera abavandimwe, kuko ntekereza ko n'ubu ngubu nta muvandimwe wawe uzi. Ni ibihe? Yego, murakoze. Nuvuga ngo mu byo nagiye mpurira nabyo muri uko kurerwa mu muryango, mu by'ukuri bihita byumvikana ko atari byiza, ukurikije ko abantu baba bamaze kwiyumvisha ko cya mbere wenda ntari uwabo, icya kabiri se ishusho mfite mu muryango wabo nta yindi irimo, cya gatatu bitewe n'abantu runaka baba badashaka kuvuga ati ye kwitwa uwacu,
umuryango urabusebye. Ibyo ngibyo birumvikana ko bishobora kungiraho ingaruka rero nuko mu by'ukuri umwana avutse abakeneye uburere, abakeneye guhabwa indangagaciro, abakeneye umutima w'ubugwaneza, imvugo nziza, abakeneye kwisanga mu bandi mu muryango, ubwisanzure. Ariko ibyo ngibyo iyo mu mitwe y'abantu hamaze kwinjiramo ko umeze gutyo uri ikibazo, urumva ubwo bwisanzure ntabwo ushobora kububona. Rero nagiye mbubura kenshi, umunezero nkawubura kubera amagambo y'abantu. Uri iki, amazina, wenda murabona ko dukunda kugira ikibazo cy'amaso, wenda adashobora gukaruma ikirere, adashobora kureba kure. Ibyo iyo mu by'ukuri n'abandi bajya barwara amaso badafite ubumuga, ariko iyo hari ikintu kigaragaweho tewe n'aya maso uvugwaho cyane kurusha n'undi wenda wakigira ayarwaye kandi mu by'ukuri byose aba ari ibibazo. Ariko icyo nge wenda ku ruhande rwanjye kiragenda kikaba ikintu kiratuma dore ko kireba, yewe ntago niyo mvugo yonyine ntabwo urumva ntago bibaye umuntu ni kiriya. Iyo mvugo rero ikunda gukoreshwa cyane kiriya, wenda ko kiriya ibintu byinshi, ni ukuvuga ngo bigenda byangiza mu mutwe h'umuntu, zonona kumva koko kutari umuntu kuri kiriya. Noneho urumva haba mu bakuru ushobora bakabivuga, haba mu bana, usibye ko abana b'abandi buriya iyo mutindanye bahita bamenyera. Abana rero bya bindi by'abana ntibizabura, turebe uko arya, turebe uko amera, cyangwa se niba bazi ko utinya izuba akaba bari gusunikiraho, niba bazi ko mu bana, ariko bikagenda bimenya. Ariko burya ikintu kigora cyagiye kingora ni icy'abantu bakuru twabanaga. Wenda aho ngaho ni ku bantu bakuru cyangwa se n'abo bana. Wowe ubwawe ntabwo wigeze witekerezaho ngo usange uri kugera kure uvuga uti ni iki bundi cyatumye mba ufite ubumuga bw'uruhu? Yego, birumvikana ntabwo bizabura, kuko niba ndi mu muryango nkabona ntafite uburenganzira nk'ubw'abandi bana, ntafite ubwisanzure nk'ubw'abandi, ntabwo nabura kugira ibyo nibazaho nk'umuntu tekereza. Nubwo icyo kibazo kiriho cy'uruhu, ariko mu mutwe, mu bitekerezo, mu bwenge, njye numva nta kibazo na gito rwose. Ibyo rero nabyibazagaho nkavuga nti komanda, kubera iki wemeye kumvuka nsa gutya? Kuko mfite mushiki wanjye wirabura, mfite mukuru wanjye nawe wirabura, ni inzobe ariko nyine y'umwirabura. Mujya munabonana? Turabonana. Ubu ngubu turabonana, mushiki wanjye ajya asura ari i Rubavu ndi. Urumva rero ngomba kubyibazaho cyane ko haba harimo risike nyinshi z'ubuzima. Wenda ngeze kuri iryo zuba rirantwitse, wenda nari nshaka kwibanira n'abandi bana, cyangwa se nari nshaka kugira utundi tuntu nikorera, ariko bikaba biraba ngombwa ko ntari buhatinde, cyangwa nimba mpatinde nsa nk'uri guterwa icyuma shinyiriza. Urumva ntabwo bizabura nk'umuntu kwibaza ngo mana kubera iki ibi wabikoze. Twagaruka rero no ku ruhande rw'ababyeyi, uzukuri bakoze kiriya gikorwa cyo kuvuga ngo wenda iyo bambwiye amateka ukuntu uwo mubyeyi yatuzanye akadushikiriza hariya muri uwo muryango, uzukuri nanjye umutima ugenda usa nkaho uzinukwa, wagiye usa nkaho uzinukwa. Ariko ubwo ndabivuga nka mbere ko ntarakizwa. Yego, ndabivuga ntarakizwa kuko
nibuka no mu nzozi kubera umubabaro nigeze ndota mama ngo yaje kunshikira ngo ariko mwamaganira kure rwose ndanamwiyama ndamubwira nti umubabaro wanteje urahagije genda wenyine nzapfurwa mfuye. Urumva rero ntabwo nshobora kubura kugira ibyo mbitekerezaho. Uravuga urugendo rwawe kuba risanzwe ufite ubumuga bw'uruhu kandi ntabwo ari we wabihisemo, niko Imana yabishimye. Mu bantu mwabanagabo nta bakoze ibintu noneho ukumva ugaruye ubuntu cyangwa se wiyumvise kimwe n'abandi bantu? Bakoze ni ukuvuga ngo n'ibyo byabayeho byarankomerekeje n'ibyo, ariko ubwaho ni mu buzima busanzwe bwo mu miryango. Ahantu rero naba narahuriye n'ikintu gishobora kunde mu mutima nkumva umunezero uraje, navuga ko ari mu itorero sengeramo. Niho nkinjira mu itorero, niho cya cyizere nari narataye natangiye kukigira. Niho natangiye kwiyumvamo ko nanjye hari ibyo nshoboye. Niho natangiye kumva ko nanjye ndi umuntu nk'abandi. Ni ukuvuga ngo kuko twagiranaga ibihe byiza byo gusenga Imana, ndetse nkanayobora korali, ndetse nkabwiriza abantu ubutumwa bwiza, ndetse mbese icyo umwuka mpaye mpishuriwe nkakivuga. Niba turi no mu masengesho kubera ko Imana igaba uko ishatse ikanshiramo biranezeza imitima y'abantu mu buryo bwo kubafasha mu kuyobora iteraniro ry'amasengesho. Aho rero ibyo byose n'ibindi Imana inyurijemo bigenda bituma bantu banyiyumvamo, bigenda bituma bantu bumva nta kibazo bafite kuri njye. Nanjye uko banyeretse umutima wo gwa neza, nanjye wa mutima w'ibikomere, wa mutima w'umubabaro ukagenda unshiramo, nkagenda nkarura icyizere. Aho niho rero nasubiza ikibazo warumbajije cyuko ariho hano nabonye ikintu cyiza mu buzima. Muri iyo situation mbi yo mu muryango, urumva navuze ni niho umuntu ahererwa uburere. Aho rero uburere nagiye mbubure, kuko nibuka ko nari natangiye kwiga niga. Mu kwiga kwanjye nari mfite ubwenge rwose, ntabwo narenzaga, nabaga natsinzwe nkagera mu wa gatatu, numva rwose natsinzwe. Noneho kugeza mu mashuri abanza mu wa gatatu primaire niho natangiye kugirira ikibazo kiri grave cy'amaso. Noneho ku buryo kureba kuri tableau bimbera ikibazo. Mu wa gatatu ndahiga nzamuka ngira hejuru wenda mu mashuri, muri ayo mashuri nyine abanza, aho nagarukiye wenda si ngombwa ko yababwira. Ariko nahize ntareba kuri tableau, ntareba ku rubaho, nkacungana na recreation, abanyeshuri bagiye hanze nkabona nkajya gukoporora ibyo teacher yashize ku rubaho. Mbese ngacungana nuko ndabona uburyo bwo kwegera ikibaho. Aho rero hari aho nageze mpura n'ikibazo cy'umwarimu, amerera nabi ntiyanyihanganira, bati akankubita, akankurura amatwi, kamfata nabi, kambwira amagambo akomeretsa mu muryango. Akoze iki? Anziza nyine icyo kibazo cyo kutareba kuri tableau, n'imiterere ye deja kuba ashobora kubona nuko nsa nyine nawe ko wenda ko byanganira bikamugora. Noneho bigatuma nyine byaguciye intege, binci intege cyane. Agera naho ngira ati jya subira iwanyu bakugurira amadarubindi. Ubwo na marinette. Noneho fata mu muryango uko bimeze, wongera usubizeyo ku bintu biri busaba amafaranga. Urumva ntago bishoboka. Ninde se uri buze kuvuga ati uyu mwana akeneye rinete? Ninde se uri buze kuvuga ati uyu mwana akeneye iterambere ry'amashuri, reka tukoresha ibishoboka byose yige?
ntawe. Ubwo nahise mva mu ishuri n'uwo mubabaro n'iki byose. Ubwo ku ruhande rero rwo gukomeza ubuzima akomeje senga Imana, mbana n'Imana, ariko mu by'ukuri Imana intungisha ubuntu bwayo. Nakoze ibijyanye n'ibyo kubaka, birantunga gato, ariko cya kibazo cy'amaso kirakura mbavuyemo. Nkora iby'imashini nabyo, ariko mashini zidoda nabyo ubu kugeza uyu mwanya nibyo ndimo ngerageza, ariko nabwo ku kibazo cy'amaso nyine urumva biba bimeze ukundi. Ariko mu bijyanye n'imibereho, kubaho by'ukuri, Imana ifite ubushobozi. Imana, Yesu yaravuze ngo igaburira inyoni zo mu kirere zidahinga zitabiba, izabuzwa n'iki gutunga umuntu yaremye? Ntabwo rero bishoboka ko Imana yandeka. Ifite inzira nyinshi, ubushobozi bwayo. Ibi ntabwo bihaye urwaho abantu wenda kumfata nk'umuntu uraho utereye aho udafite umumaro. Mfite umumaro mu muryango wanjye, kandi mu by'ukuri hari imirimo nshoboye, usibye kuba hari intangiro wenda idahita iboneka bazi, ariko hari imirimo nshobora kuba nakora. Uru ruhu ruragoye, ariko ntabwo birantera kugaya Imana yandemye, oya, ahubwo ndayishimira kuko ariyo mahitamo yayo kuri njye. Rero nubwo uburyo rungora cyangwa se na bene wacu, ntekereza ko tuba dusangiye ibibazo, ni ukuvuga ngo ubu ntabwo akenshi tuba turi mu buzima buciriritse, twebwe abafite uru ruhu. Niba ndi mu buzima buciriritse rero, biravuze ngo wenda najya guhinga nkirirwa ku zuba, biravuze ngo wenda najya gukora ubuyede, najya kubaka. Ibyo ni ibintu biranyiriza ahantu izuba riri, ariko uru ruhu rukazirana n'izuba. Icya kabiri, uru ruhu rusaba kuba umuntu afite ubuzima bwiza. Ubuzima bwiza ndavuga si uko ari ubwaba ari bw'ikirenga, ahubwo nuko waba urabona uburyo bwo kubona amavuta. Turashimira leta yafashe umugambi wo gushyira amavuta arinda uruhu rwacu ku bw'izuba, bakashyira muri mituweli. Ariko wenda nge abantu baba batandukanye, ari amavuta nge buriya narayagerageje arananira, ariko hari andi anshobokera, antera kumva nguwe neza ku ruhu. Rero ibibazo uru ruhu rugira ni byinshi. Harimo ibibazo kutareba neza, kagira ikibazo cy'amaso. Buriya mu bintu bijya bimbabaza cyane harimo icyo kibazo cy'amaso, kuko mbona hari chance nyinshi z'ibyo nakagombye kubona byantunga byambeshaho, ariko kubera ikibazo cy'amaso bikagenda binca mu myanya y'intoki gutyo. Noneho harimo n'ibindi bibazo nyine, ibyo nkubwiye by'amaso cyangwa se n'izuba bitera ingaruka ku ruhu, hakaba hazamo kanseri, kuko hari utuntu tugenda tuza ku ruhu. Noneho utwo tuntu iyo hatabayeho kudukurikirana hakiri kare, nitwo duturukamo kanseri y'uruhu. Ubwo rero urumva imbogamizi ku ruhu byo zirahari. Turi kugana ku musozo, uburyo wafashwemo n'uyu munsi ukaba uri umugabo ushima Imana, ufite umudamu n'abana, wenda nabo tuzagira umwanya wo kubiganiraho. Ni icyo usaba ababyeyi, yaba ababyara abana basanzwe, yaba abashobora kubyara abafite ubumuga bw'uruhu cyangwa se n'ubundi bumuga ubwo ari bwo bwose? Nk'uko wabivuze, ntabwo ababyeyi bawe bari bafite, nta wari ufite ubumuga bw'uruhu. Birashoboka ko n'uyu munsi yari ukurikiye ikiganiro ashobora kuzabyara umwana ufite ubumuga bw'uruhu. Yazafata ate uwo mwana? N'ubuhe butumwa wahereza isi ya none? Yakoze uvuga ngo by'ukuri abantu bari bakwiye
kujijuka mu mutwe bitari mu magambo, kuko hari igihe abantu yicara kuri mashine agaterura ibitabo byinshi, agashobora no kuvuga, akaba yarize amashuri, ariko ugasanga aracyafite ikintu kitarimo kujijuka. Nimvuga kujijuka ni ibintu zagutse, ntabwo biriya byose ndondoye n'ibindi aribyo bigaragaje kujijuka. Oya, uko uzasanga hari umuntu ubifite ariko agakora igikorwa cy'ubunyamaswa, akaba ashobora kuba yabona umwana avutse atyo. Burangira ngaya abantu cyane bagira iyo myumvire. Umugore n'umugabo murabyaranye, mubyaye umwana ufite ikibazo wenda cy'ubumuga runaka, ariko se ko mugiye guteza ibibazo uyu mwana uvutse ajya kuvuka mu bana mushimishanya, uyu mwana yarahari, uyu mwana se hari uruhari yaba yarabigizemo? None muramuzanye, ni marayika w'Imana yohereje, mumushize, mumuvanye mu buturo bwe, mumuvanye ahantu. Hari ijambo Sawuli umwami w'Isirayeli ngo byaramuyoboye, Imana itakivugana nawe, ngo ajya ku mushitsikazi gupfumaguza ngo bamubarize uko ibintu bimeze. Uwo mushitsikazi ngo akoze ibyo akora, ngo azura umuhanuzi bitaga Samweli. Noneho Samweli ijambo yavuze ati Sawuli, niki gitumije unkubaganira? Niki gitumije unkubaganira? Iri jambo rero ryo gukubaganira, aba babyeyi buriya baba bakubaganiye umwana, baramuzanye baramukubaganira, bamukuye mu isi nziza yararimo, bamuzanye mu isi y'imiru. Noneho bagiye kuba bambere bo kumusonga, bagiye kuba bambere gufata icyuma bakamubaga, kuko gufata icyuma so gufata iki cyuma ko muteri tubona ibikorwa bibi ni icyuma, imvugo mbi, imigenzereze mibi, ivyo bibera umwana icyuma. Rero havuga nti abantu barekwiye kujijuka bakamenya uburenganzira bw'uyu mwana, kuko aje mu muryango ariko bamuzanye. Rero ntabwo bari bakwiye kumufata ngo bamuteragirane. Niba ari amashuri niba yamwigishe, erega nta bugi budakeba, kuko abantu bambwiraga bati ntabwo uzabona umufasha, ndetse nta nubwo wabona n'abana, kuko wabyaye abana baza basa nawe. Ese ubundi ukurikije ukuri nukumeze, abana wababyara ukabahe iki, wabakorera gute? Ariko ndashima Imana, hari ijambo Petero yavuze mu bice 10:34 mu byakozwe n'intumwa, aravuga ngo yarageze kwa Korneliyo, ngo umenye neza ko Imana itarobanura abantu ku butoni, ngo ahubwo mu mahanga yose umuntu ukora iby'Imana ishima iramwemera. Imana niba ishobora kwemera umuntu, ukamufata ukamutesha agaciro, urinde ushingiye kuki? Witwaje iki? Rero ndasaba abantu kumenya neza ko nta bugi budakeba. Ivyo bavugaga byambayeho, narabyaye, nabonye umufasha, ndanashingirwa ku manywa y'ihangu, rwose umugore wanjye ndamufite kandi tubanye neza. Amen. Nuvuga ngo nubwo abantu bandebera mu ndorerwamo yo kuvuga ngo ntajya afite ibiki n'ibiki, ariko Imana yemeye kuma abahungu n'abakobwa batekereza ko Imana ari injiji. Ntabwo Imana yibeshye, Imana ifite umugambi mugari urenze ibyo twe dushobora gutekereza. Fata uwo mwana neza,
hari igihe muri we hatabitsemo zahabu, kandi iyo zahabu niwe hizagirira umumaro. Fata uwo mwana neza. Hari igihe aho uticaye ari uzahakwicaza, ibyo utabonye ari uzabiguhereza. Fata uwo mwana neza. Rero abankurikiye ndabasaba umutima wo kujijuka, bakamenya ko uwo mwana nta ruhara afite, bo barwane n'ibyo bakoze, ariko bahereza uburenganzira umwana. Murakoze cyane. Turagushimiye cyane. Uwitwa ko ari mama wawe aramutse aje akakubwira ati nyita mama nkwita umwana wanjye, urumva amwemerera? Byabanje kungora nk'uko nabivuze kubyumva, ariko nabaga ntarakizwa. Ariko aho nakirijwe nabwo bimfatamo umwanya, kuko ni urugendo rurerure. Nashaririwemo cyane, shaririwemo, inzara yarandiye mu buryo numva ko indiye. Ndara mu misozi aho bwije ngeze, urumva nkarara mu mazu atagira imiryango, nkabura ikimbeshaho. Urumva ibyo byose byagendaga bikanyuzuramo, ariko nkabitura kuri mama. Vuga ni mama, byose niwe ubikoze. Uyu mubabaro w'inzara, uyu muru wo kutagira aho ndara, uyu muru wo kutabana n'abandi neza, wenda niwe umbyaye, niwe wakagombye kwihanganira n'ibyo bibazo mfite. None mama niwe wemeye ko mbaho gutyo. Urumva byaranyangije mu bwonko, bituma numva koko ko mama adakwiye kwitwa mama wanjye. Ariko kugeza navuga ko ari n'igihe kitari kirekire, nta myaka 10 cyangwa se 8 ishize, nemeye kumva yinjiye mu buzima bwanjye mu mutima. Ni mike cyane, kuko nabiganiyeho n'abantu, harambwira ati bibaho, ariko ukwiye kubabarira mama wawe nk'umukristo. Ndabisengera, iza amahirwe, kuko mu buzima bwanjye numva nta muntu nagira nawe ibibazo ngo numve mwimitse mu mutima wanjye ngo ni umuntu uransitaza muri urugendo natangira ujya mu ijuru. Kuko urumva deja nta munsi wakwira ntahuye nawe, kuko uratambuka dore ko gisa uyibere muri gahunda zawe dotidore, ukabona abantu barongoriranye ibintu nk'ibyo urumva ibyo byose byimize mu mutima wanjye, wanturitse. Navuze nti reka nawe nsaba Imana inshoboze mubabarire. Ndamubabarira, ahubwo mukumara kumubabarira numva ndamukumbuye cyane. Numva umunezero, mbese numva ikintu kigisika kiraje muri njye. Nabona mama gute? Ese buriya byabaho? Uwo munsi waba usute? Uwo munsi waba ute? Ese mu myaka 40 ishize mbonye mama nkamwereka abana banjye, mama nkamwereka umufasha wanjye, buriya uwo munsi ariko nkabona nyine ni mu nzozi gusa. N'ubu ariho Kinshasa, ariko urumva ni urugendo rurerure. Ariko njya mvuga nti niba hari n'ibitangaza Imana igikora, munsi yampaye uburyo bwo kuba nabona mama wanjye. Nukuri mu minsi ishize numvise binjemo, numva ndamukumbuye, numva biranyishe. Noneho mbaza umuntu, ni ko ibintu byanzambije kandi nta n'ikintu mfite cyo kubikoraho, byage bimeze bite? Nawe arambwira ati buriya rero hagati yawe nawe tiwabona harimo umuntu ugiye gutaha. Noneho kuko yari yarigeze ambwira ngo arwaye za diabete, ndavuga ni Mana, ngiye kwemera ko mama apfa ntamubonyeho. Naragize amahirwe yo kumva ko ariho, kumva ijwi rye. None amaso yanjye agiye uyu mubyeyi agiye gupfa, amaso yanjye atamubonyeho. Numva nyine biranyishe. Ariko muzukuri naramubabare nkuko warubimbabajije, nakumva umunezero, nakumva ibyishimo, kuko ntabwo nabirebera mu zindi mbaraga, nabirebera mu mbaraga n'ubutware bw'Isumba byose. Amen. Icyo rero rwose cyamfasha mu buzima.
nakoze cyane. Turagushimiye mu ndere, turabashimiye namwe mwari mukurikiye iki kiganiro, nizere ko hari icyo cyabafashije, hari icyo cyabunguye. Nawe niba uri umubyeyi, niba uzaba umubyeyi w'ejo hazaza, umwana wawe niba avukanye ubumuga si we waruhisemo, ntabwo yigeze agira uruhare, kandi nawe nk'uko mu ndere yabivuze, ushaka gusanga ariho umugisha wawe uri, ushaka gusanga ariho zahabu yawe iri, ushaka gusanga ukuboko kwawe ariho gushingiyeho. Rero ntumushyire ku ruhande, kuko Imana yo iba yabikoze ibizi izi n'impamvu.